Bite se mwana? Kirimo iferi. Ndabona waratse umva ko bavuga. Nakaguti. Yewe we. Reka rero mwana nsigaye nawe. Ariko nanjye urabona ko mba ndi kwaka ndi ku mwaka wa danje. Sha nta mwaka mbona. Se we ntubibona mwana? Ni ukuri nawe mbona. Kubera iki se? Sha simbizi nta mwaka nzi kubona. Maze ubu ndi gushaka kuza kugutereta no mu rugo. Umva nkaba nabyemera mu Guteze. Njye Feza. Ese ndi mubi? Sha uri mubi rwose. Reba ikiroso mba mpagazeho ariko. Yego saho byabuze ibyo biroso sha mba uri mubi pe. Ariko burya se kuba umpunga reka kumva nkubwire sinakwemera ntabizuzwe. Basi mpobera rimwe gusa none. Rimwe ryonyine. Rimwe sha. Ndakuva vuba nta soni. Umva nkubwire gihanga n'undi munsi. Ewewe. Yego ye. Kubabona muri amayobe gusa. Ubwo suri mwiza cyane kubona waba undusha ubwiza wowe. Umva ndeze kukusha wowe. Shaka umwemere. Ntabwo nahera iwacu. Uzahahera rero reka gende nikomereje urugendo ndabona wowe nta gahunda ubu. Igendere di. Ariko si uko kugira igihangara ubu banziza iki koko? Ndagenda bikemera. Gasaha ni oji. Ariko ntacyo nzamubona nintamubona nzamushakisha ku ngufu. Nkarura ruhungu koko. Buriya koko ngo ruje kuntereta nta n'isoni rugira ukuntu ari rubisi njyewe kuko narwemera. Si ibihungu by'iki gihe bisuzugura nk'imbwa iryana ndebera ngaje kuntereta njyewe Feza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Nawe se ni meza? Nanjye ndaho meze neza nta kibazo pe. Ariko se reka nkubaze. Mbona Feza asigaye ameze neza bimeze bite? Asigaye akeye nawe urabibona. Arakeye mwana arahiye. Arakeye ameze neza. Reba nawe. Fe. Cyamugirira ikabyo. None si ibyo tuvuga sibyo urakeye sha warabyibushye umeze neza ikibuno yewe. Ariko se wanyereye muri aya mafaranga. Umva mbabwire narakugendeye uhura n'umukire bita Mishiraniro. Mishiraniro cyakoze ati ntiyabuze byose gifite amafaranga. Yewe data afite amafaranga. None se ubwiza ndabufite. None se sha waturangiye twebwe. Barangire. Ndibuza kubaza boss kakeneye abandi bakozi. Turangire no twabura n'akantu reza. Twakoze n'akantu kajemo aho ni sawa. Yewe uziko tuvuye mu mugina wa kine. Iwe. Akareka ntabye. Noneho umubyibuho umugabo. Ibyana kari sawa cyane. Abasaba bavuye he kandi? Sawa sawa. Salama. Agira wankawe. Muvuye he se mwebwe? Twana se. Mwebwe se muri bande? Umva muri muza mutwirebeshwa meze bite? Ase ciringa twumvikane ji. Tutaramaniga se niki niki? Amaniga ni nicyo cyanya cyanya ngo ni ikimbeba. Oroshya ibibazo bana tubanze tugendane muri make. Ubundi uzi icyo nkushakira reka nkushonesheho diro gake ubanzeho. Nshoneshaho se iki? Izogesha kuri menya. Umva kuri menya ni kandi. Kuya Izo mvugo zawe nk'izo nk'isaba ibobo zo mu muhanda. Ko mbona usa nka Marina se wowe umeze. Mubibona se? Se guciringa nanjye hari icyo bigutwaye. Mbare rimwe izo mvugo zawe nk'izo mu muhanda ntabwo nzishaka. Mwese murana kimwe. Ntabwo abantu ubundi baje baturuka. Ariko se babuze amatwi. Kona mumeze nk'imbobo. Izi demura. Se mwe mwakira. Ariko se umva ntabwo wumva tavuze ngo none se ubundi kuriya yagiye ukaba usigaye ukora iki? Oya jye mfite icyo usigaranye. Waba ufite icyo ajyanye reka ngiye nkomeze ibyanjye. Abasore beza barahari bakeye. Utari umuntu muzima uravuga iki? None se ntandebera none. Sha ewana niba rimwe madiyama twari dufite muri iki gihugu rero. Ubundi se ubona ari ndakwemera. Sha reka nicomokere nyine ubwo muranga. Nakirukanga nawe mugabo yagira ngo nayo mayibo. Kare ntabwo muri abantu bazima. Nta n'umwe na. Ntabwo muri abantu bazima reka. Ako shaho ndagera zo muri iyi minsi mana. Uri kubona biteye umujinya uri kureba siri amafaranga kona buriya buhungu bumeze bwambaye n'inkweto bwazitiriye bazitiye urasara wabakuramo abagabo reka twigendere nzabarangira akazi uzaturangire. Karibu. Muraho neza. Ni karibu mwicare. Murakoze. Nozanye imari se? Ishiraniro yampaye diyama. Nawe ndumva twabivuganye. Sawa? Kabisa ni sawa. Ewana ndimo ndayibona 350,000,000. Ashobora kuba ko numva yavuze makera. Ako nta kibazo nawe ndi umuntu mukuru ndabizi mbona nabyumvise. Ibintu tumazemo igihe kirekire n'ubu narahabwa bibaye ngombwa. Aka kazi rero bisaba kwirinda cyane. Benshi mu bagatangiye bazanaga imari bagiye bahera mu nzira bakazana imari ntitugereho. Ibihingwa na benshi cyane urumva ni ukuba karimo waba uri kugenda mu muhanda. Niba ari imodoka uteze ukamenya ngo iyi modoka neza ni bwoko cyangwa ahantu uturutse. Benshi bavuye mu nzira barabibagiwe muri make barapfuye. Ni ukwitwararika neza cyane kuko nk'uwo mafaranga nk'umuntu bawo umushomeri ukeneye kurya ari uko yambaye abantu abonye 200,000,000 kumva ko 400,000,000 ni amafaranga atapfa kuboneka ahantu hose. Rero reka ngende ushaka ahandi ugiye kunyohereza. Uragiye? Nta kibazo, umuhanda mwiza nta kibazo uragenda ariko buriya nta kibazo. Ariko mugore mwiza ririya juru ni iryawe nanjye rwose ariko wowe ubigiramo uruhare rukomeye kuko ntabwo ngewe ubwanjye nabasha kwigeza aho uranzimeje. Yes, nice. Muraho neza. Turakumbuye rwose. Meze ute se? Meze neza. None usigaye warabaye umwana mutoya reka ntiwareba. Meze ute se? Sha meze neza ntari. Nawe si meze. Nanjye ndakomeye. Umaze gukura rwose wabaye inkumi nziza. Kagende. Nuko ruciye nambutse. Rwose ukuntu umeze ukuntu. Sinzi mbese nuko nshaka kujya gusaza no gusaba kabisa. Aho noneho nyumvira rero. Ese kandi ufite umugore? Natwe tuba dukeneye abana bakiri batoya. Nubwo tuba dufite abagore ariko buriya tuba dushaka abana bakiri batoya nkamwe dukomeze imeze neza. Za ntwara. Ese mukagatare wawe wamushyira hera? Arashaje tuba dukeneye twana tukiri dutoya nkamwe. Reka none se urabona ubundi nawe kwiteza ubundi. Nyine nta kundi gusa reka dutandukane ntaza kurengerera ariko rwose ariko noneho mana yanjye abagabo mw'iminsi bararenze pe. Urase nka buriya kuko Gatare afite muga Gatare wiwe none hagiye no kuntereta ubu arabona koko namwemera mana. Nk'ubu umugore we yiriwe ari aho muziko none arimo arashaka umukobwa mwiza nkanjye ubuze koko yambona ariko mana we abagabo mw'iminsi nabo rwose barakabije. Reka nigendere nta kundi. Areka bagira ntibagira ibihinga. Ndebera nka nahise ukuntu ameze kwera ariko gusaza no gusahurwa kwera nk'ubu nirukankaga ngiye koko kuki ntagumye ngo nibere umwana ukiri muto ubutaye bwiza karate gusaza no gusahurwa kandi usa na ka kazina kawe ko bari abakecuru n'abasaza bakoze umurimo bari bakurebye bakwitegereje Mukarukundo koko ni ukuri pe. Buriya rero Mukarukundo ntabwo yari njye. Papa yanyuzwe. None se barantuburiye se? Oya papa yanyuzwe na mama. Hanyuma rero bambyaye niko kwita Mukarukundo. Rukundo hari aho ruturuka. Kumbe burya koko isuku igira isoko. Cyane. Cyane rwose ariko nanjye mfite icyo nakwishima. Ni ukuvuga ngo hari byinshi ntigeze mbona iwacu. Umugabo wanjye rero naraje byose bimugaragazaho. Umunezero mfite ntabwo ari uw'iwacu gusa cyangwa uburere nakuye iwacu, ahubwo umunezero Waranyuzwe se? Naranyuzwe rwose, ntaho wampereje. Mwese ko mbona hari ibindi bikiyongera bikiza, ahubwo use washimye iki, wabonye iki ahubwo? Ubusa ngushimire bingana iki? Ibyo byose nyine ni wa munezero wawe, niko witereye. Nta kibazo buriya, kubera ko tukiri kumwe tuzagenda dukomerezaho, haza n'ibindi. Noneho rero reka njye gukaraba, hanyuma ndebe ko nanaruhuka, hanyuma ubundi ndagutegereje. Nta kibazo, nta kibazo mutware wanjye. Urakoze. Yego nawe. Gatare kaza. Ewa, rameze biteze kimwe. Fresh. Wose meze bite? Cyacyo urabibona narabyibushye. Meze neza rwose. Nigomeze kuryoha. Bimeze bite? Neza ubu none uzi noneho ya nama wangiriye. Uzi. Nageze mu rugo kwa kucumba. Wa. Ndabuvanya none ubu ngubu ukuntu bimeze. Ni neza ubu ngubu yaratereye neza bimeze. None dore ukuntu hameze. Arabeba. Umva rero nkubwira njye nakubeshya, iriya nyama isigaye yarambanye ubuki, iyo mbanye pome noneho nanjye nsigaye nyigira nkumva sinavaho, nkumva nashyiraho supago kubera ukuntu sinamureba ariko noneho ariko shara umuntu w'umugabo cyakoze icyo. Shyira hano rero njyewe urabizi ni vuba vuba. Rero byo bujyagera mwana kakubwiza ukuri. Tumanuka ariko hariya amafaranga arahari tugende. Nsigaye narakize nsigaye ko kugurira akantu shanda beze. Tugende tujye gusangira. Yandi radiyo tunabiganireho neza. Akoze inama nakugira. Uratuye tubiganire ariko wagisaza urugo rwanjye ruratengama ibintu ni neza wakiriwe. Tujyana shaka. Nsigaye narabaye inzovu mwana. Ariko se ubwo ntabwo nsigaye narabaye inzovu nsigaye nanjye ngenda niremereye. Sarigo bite? Ko bicaye muri iyo ntebe se urabona bimeze bite? Urabona wabivuze hese? Ariko se sister, ubu ni wowe uri kubivuga man? None turi babiri. Cyangwa ubwo ubabajwe n'akamiri senkisa kawe. Miri senkisa cyangwa demi? Sarigo utabizi sana. Twasezeranye ko saa 10 ubu ugeze aha ngaha. Nta nta buzima mba ndaguhezanye. Harya ngo ntambwe igira umushumba, ubu utangiye kumbera umushumba none. Sarigo utazana iyo mikino aho ngaho. None se muri iyo mikino twakonye ko saa 10 tutangiye pate yanjye. Urabyumva? Pate. Watwaye demi sanjye kugira ngo uragura sense. Nta gakimwe so. Undi uri kwigira ibiki? Wahagamitse wagira ngo niwe nyiri urugo. Demi nyine. Kwigira gutyo se? Twavuganye ko haravamo angahe? Sense yanjye icyatanga ukagitwara. Akasha no munsi hari ibyana nyine ndi bujyana ahantu bwenyero nyine. Sarigo mva mubwire ujye muri iyo mikino wabaye umuteka mutwe ibitari byarakwishe. Ndabona umaze no kuba n'icyo. Yicare isa n'icyo wa murezi. Ariko nyine gisubizo. Ayagenda muri iyo mitwe yawe. Singaho. None niko basujukira. Ngaho basi kanyonyo na kazimye nyine. Nese ubwo twabigenza uti. Shyo maniga. Ariko umva mubwire. Ariko rataviye nawe aba yicaye neza. Ariko ngubu si yatungukanya rero nako mwese nuko muri kimwe. Ari viye wawe mwese. None se ngaho mbwira. Ako Sarigo ubumemukiye bibiri byanjye naguhaye twabonye ko ukora icyatanga sibyo? Meriza sensa zanjye njye gushaka icyo nigurira. Yewe uri kwisaza ariko mu biki? Umva nkubwire none. Icara isubira hasi kwanza na bino myanda yawe nawe. Meriza sensa zanjye bitarabisa ariko. Meriza sensa zanjye we kutumura n'iryo vuba uwo mutwe wawe. Meriza sensa zanjye ariko. Ana nanje we kuri umusaza kwa nyatse 2 miliyoni nakoreye. Ko warayaye. Jibitwa. Winerete amasensa zanjye nigende gushaka icyo nigura ariko. Neza nigendere muri amera neza arabikemura. Ariko ibyo bintu wihaze. Komeza yake. Nuko nyene nuko ubusire mwabaye. Ariko se gerayo. Ariko se mbwira amafaranga ariko ngerayo. Uryame kare. Arongeye se kandi mukobwa ubundi wa mbere. Ariko